ibijumba nkabikura mu gatobwe ubwo babandi twari turi kumwe ba mama abanyokuru bavandimwe banje musaza Vestine bose nta numwe wasigaye aho barabishe yego bose babiciye aho abica nabi babishe ugihariwe na Vestine yego twari duhari abakurikiye izingiro twongeye kubasuhuza turi kumwe n'umutumirwa uyu mutumirwa akaba ari umwe mu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ugiye kuduha ubuhamya bujyanye n'iyo Jenoside aratangira twibwira urakoze nitwa Claude Tuyimana mvuka mu cyahoze ari komine Kinyamakara umurenge wa Mugano cyangwa babyita Gasegiteri ubu ni umurenge wa Maraba akarere ka Huye ubwo nsabwe gutanga ubuhamya ni burebure ni ubuhamya bushobora gusaba igihe kirekire rimwe na rimwe nigiye kubihina bigorana ariko ndagerageza Jenoside itangira ntabwo navuga ko mbere yawe mbere y'uko iba hari ibyo nari nzi bihagije ari mu itegurwa ryayo uko yatangiye nta makuru yabyo navuga ko nari mfite bitewe n'imyaka nari mfite sekure de warufite imyaka ingahe njye navutse mu 1987 mu kwezi kwa gatatu ubwo imyaka mfite nawe urayibara ubwo ni ingahe Claudette birumvikana ko wari umwana ariko uko biri kose imyaka yari ufite hari ibyo wabonye murakoze nk'uko natangiye mbivuga hari ibyo nabonye bimwe ngerageza no kwibuka Jenoside iba nk'uko navuze mvuka mu cyahoze ari umurenge wa Mugano ariko Jenoside iba ntabwo ariho nari ntabwo ariho nabaga nabaga kwa sogokuru ubyara mama n'ubundi ni umurenge wa Maraba ubu ni mu kagari ka Kabuye itangira rero uko mvuka mu muryango w'abana bane na papa na mama birumvikana ariko muri abo bana bane umwe Jenoside yabaye yaritabye Imana ngo twari batatu Jenoside itangira rero nari ndi kwa sogokuru ngo bisanzwe twabonye umuryango kwa papa no kuvuga kwa papa kwa badato wacu kwa basogokuru rubyara mama no kuvuga abari batuye aho navuga ko navukaga badusanga kwa sogokuru baje ari benshi nari ndi mu rugo turi mu rugo bisanzwe hari ku cyumweru niba nibuka ubwo badusanze Kabuye ntabwo twaraye aho nabonye tugenda igihiriri ntabwo nari nzi ngo tugiye he ntabwo nari nzi icyo tujyanye gusa iby'abana murabizi iyo ubonye mugenda nta nubwo numvaga ari ikibazo gihari aba baje ni bande ubwo ni famiye kwa papa ubwo ni papa na mama n'abana badata wacu benshi donc abaturage navuga bahigwaga abaturanyi twari duturanye abenshi bazamutse urumva nandi kwa sogokuru nabo bazanga bumva hari umuryango basanze kubera ko ibyo namenye nyuma nuko aho nyine ikinyamakara ngo bari batangiye gutwika ubwo nibo nkurikije uko ngenda numva amateka ngira ngo batekereje yuko uko nabyumvaga n'ubundi haba hashobora kuba hongiye guterwa bakaza bahunga nubwo jyewe ntari nsobanukiwe ese bagiye ese tugiye tujyanywe n'iki bisobanuye yuko aho wari uri kwa sogokuru hari hatoranye n'iwanyu mu rugo ntabwo hari kure kuko abazi Kabuye ntabwo ari kure y'aho umurenge wa Maraba ubu ngubu aho navuga bavuga ko hari gushya ni ku karambi abahazi ni hafi aho ngaho
urumva bo baharebaga mu rungo aho mvuka iyo uhagaze ureba ku karambi navuga ko ari nkakurya yawe ntabwo ari ahantu kure kuko twajyaga tuvana kwa sogokuru nibuka najyaga njyana na tante gusenga ku karambi urumva ntabwo hari ahantu kure bisobanuye yuko nubundi baje babona abo muri famiye bari bazaho herere baraje mujya he bari bazaho merereye kuko baje basa n'abahungiye kwa sogokuru nubundi nkurikije aho menye ubwenge nkurikije uko baje baje nubundi barimo bahunga bavuga ko bahungiye mu miryango ariko ntekereza ko batekereje nk'uko bo bari bakuru bagatekereza wenda n'intera ihari bakavuga ko nabo bashobora kuhabasanga ubwo baraje ntabwo twarayeho ngaho twese twahise dukomeza turazamuka twerekeza mu bisi naho habaga abantu b'imiryango minini kuko hari na mama wacu na nyina wabo wa mama wari warahashatseho bita ikigasari aho bitaga kwa murango wa bugabo ikigasari ni naho twagiye twerekeza ariko ntabwo navuga ko nari mpazi ku myaka yanjye ubwo twaragiye cyakora tugeze ahantu bita ku rubyiniro ubutaragera ikigasare ikintu numvise bavuga ngo mu rugo barahatwitse barivuga ngo kwa Damascene barahatwitse papa niko yitwa bavuga ngo ibatiri irimo riragurumana ntabwo natekereje batwitse gute ni bande bahatwitse bahatwikiye iki nari ntaramenya mbese ikigenderewe ngo twaragiye tugera mu gikomero tugeze mu gikomero niba nibuka uwari burugumesitiri wa komine Maraba yitwaga Habineza yaraje asanga turi mu gikomero urumva twari twahunze basogokuru yari yasigaye ntabwo nzi uburyo cyasigayemo gusa yaje kuba dusanga nyuma ngo burugumesitiri yaraje adusanga mu gikomero turaho ngaho tutarazamuha ngo tujye mu bisi hejuru araza arababwira ati Habineza iwabo havuka twari tunaturanye no kwa sogokuru araza arababwira ati umutekano urahari nta kibazo gihari n'ibintu byanyu babijyanye twabingaruje hari umutekano n'abagira ikibazo muze barabahaba barinda isimbi mu by'ukuri ibyo ntabwo gihe harimo ibyo ngenda mvuga nagiye numva nyuma kubera ko gihe ntabwo navuga ko nabyitagaho ntacyo twibwirire by'icyo gihe uko wabibona uko urugendo rwagenze yego ubwo icyo gihe hazaje n'imodoka itukura ndabyibuka bamwe baramanutse ndibuka mama wacu yajyaga ajya Kibeho witwa Venance arangije abwira mama aravuga ati mukuru aramubwira ati ko wajyaga ujya Kibeho bakavuga ngo ni ngo hazaba intambara ngo ntihazajya uruhunga amanuka akaba ariwe ugiye mbere ntabwo yamwumvise nyine ibiri bube yajyanye n'abasubiye inyuma nyine bumviye Habineza basubira inyuma bo bangiye isimbi twe twagumye aho ngaho turazamuka tujya ikigasari tujya kwa Muragwa ntabwo amatariki njya nyibuka kuko ntabwo ari ibintu nitagaho twaragiye twahamaze iminsi mikeya kubera ubwinshi twari ukuntu twabaga duhari turi benshi ntabwo mu by'ukuri kuvuga ngo navuga ngo twari tubayeho gutya ntabwo twari tubayeho neza kuko ndibuka mama wacu hari igihe yajyaga amanuka mu gikomero akagenda akazana amasaka rimwe na rimwe tukanayahekenya mbese ntabwo ubuzima bwari bwiza nyuma y'iminsi mike nibwo twumvise amasasu nibwo bwa mbere numvise donke ikintu giturika twumvise amasasu ubwo twatangiye kunyanyagira nyogokuru we twari turi kumwe ariko nyuma na sogokuru yaje kuba dusanga nyogokuru ubwo yarahetse musaza wanjye kwa mama wacu witwa Théogène turangije mu kunyanyagira gutyo tugenda mu ishyamba hirya iyo ngiyo dusa n'abagana Karama tugeze ahantu mu ishyamba barakomeza bararasa umukecuru akajya atubwira ngo nituryame twubitse inda mu nshinge ni mu mashinge mu bisi abahazi akajya atubwira ngo turyame twubitse inda tukabikora sinzi ukuntu byahosheje dukomeza inzira y'Ikarama ariko bamwe twari twatangiye gutatana wagera imbere
wagira amahirwe ugakubitana n'uwuzi tugerekarama gutyo. Ubwo tugezeyo mama twari tukiri kumwe n'abasaza banjye babiri. Ikarama nahagana he? Ikarama ni abahazi ni mu murenge wa Karama akarere ka Huye. Nanjye nibwo bwa mbere nari mpagiye n'usibye kumva gutyo, nubwo namenye ko ari Karama nyuma, kuko urumva umuntu yagenda agarorongotana gutyo. Twaragiye tugeze Karama, umuntu agenda agahura mu nzira n'abantu benshi, abo bishe ndibuka umuntu wa mbere nabonye ava amaraso ni umwana umugabo yari ahetse ku bitugu, bari bamutemye navuga ko mu musaya. Nibwo bwa mbere nari mbonye umuntu uva amaraso. Ngo twaragiye tugezeyo, wagendaga usimbugurika abo batemye, turagenda tujya i Karama. Tuhageze tubaho nyine ubuzima butari bwiza, ariko ndibuka ko bajyaga badutekera umuceri, sinavuga ngo abanga bavuye hehe, ariko ababyeyi bageragezaga kutugabanya uko kungana. Muze ndibuka hari ishashi yari yarahunganye y'umuhondo, iyo babaga batetse umuceri niwo bajyaga kutwarurizaho bakatugaburira bitewe n'imyaka abana bafite. Ubwo navuga ko nkuri hejuru yanjye, undi utatekereza ko hari n'igihe bitamugeragaho. Iyo shashi niyo bamama bavomeshaga bakajya kuyitwarurizaho n'uwo muceri. Rimwe na rimwe hari abari barahunganye nk'abandi bajyaga bazibagira nyuma y'amashuri. Rimwe na rimwe hakaba nk'igihe ugenda ahantu bari kubaga, wagira Imana ukabona wenda nk'uguha inyama. Nuko abantu bari babayeho, hagira wenda ufite nk'ikamwa yagira Imana ukabona ababyeyi bamwe bari bafite abana bonka, akabona wenda nk'umuhamata, ariko byari bigoye. Mu minsi mike twamaze rero, nayo ntabwo nyibuka umara, ariko ndumva itarenze icyumweru. Nabwo nibwo i Karama bahateye. Ntabwo nari narigeze ndenga ku mashuri. Ndibuka ko batugabagabanyije mu mashuri buri gice n'ahantu baturuka, bakagiye bagenda bandika ku miryango bakavuga wenda Kinyamakara naba, Runyinya naba ngaba, buri shuri rikaba ririmo abantu baho. Ndibuka bahatera mama yabanje kuza, yari yajyanye yashaje kuvoma mu kabande kawose nibwo ukuntu kitwa. Arangije arazamuka, yarahetse umusaza wanjye muto, abwira mukuru we ati yagarutse nta mazi azanye. Mukuru wande? Ni mama wacu, mukuru wa mama, nawe twari turi kumwe. Aramubwira ngo babonye abantu ngo bafite ubuhiri, bafite n'imihoro, ngo bambaye n'ibirere. Mama wacu aramuseka cyane, ariko tutari kugira ubwoba. Urabona bagutwara iki? Imbaga y'abantu iri ahangaha, urabona rero bari buze bashaka. Ntabwo yasubiyeyo, twagumyeho ngaho. Abana twaranikiniraga rwose, nta wapfa kubona utekanye, wa muceri wawubonye nta kindi kibazo wagugize. Ariko uwo munsi byamaze kugenda gutyo, nta gihe kinini, nta mwanya munini washize, naho batangira kurasa. Umunsi ntabwo nabeshya ngo ndawibuka, batangiye kurasa nibwo twatangiye gutatana. Noneho sogokuru ubundi navuga ko nk'aho ariwe papa nabonaga, cyane ko twari twara n'abanye ndi umwana. Sogokuru ntabwo nongeye kumubona. Mubuze ndibuka nabajije nyogokuru, ndamubwira nti ni wajyaga ajya guca ibishangari byo kuraraho, kubera nta kintu kindi twageraga cyo kuraraho. Sogokuru ntabwo nongeye kumubona, twatatanye gutyo, bamwe banyura hariya, abandi banyura hariya. Ndibuka twatungutse mu kiliziya mu masasu, nyogokuru agerageza kudukurura amaboko dutungukira mu kiliziya. Tugezemo akomeza kurasa cyane, kicara tubwira ngo twubike inda munsi y'intebe mu kiliziya. Hari ku manywa, hari nijoro? Hari ku manywa. Hari ku manywa, ahubwo bakomeje kurasa. Byagezeho amasasu arabashirana. Ntabwo amasaha nyibuka, ariko impamvu mvuga ko yabashiranye ni uko bya bindi twumvaga biturogoreka byabaye nk'ibihosheje. Bimaze guhosha,
ngo twageza nk'abava mu kiriziya turagenda mukecuru ndivuga ko yavuze ngo bari ngo harimo inka barimo gutemagura abandi barimo bahitaga bajya mu byabo no kureba imitungo hari ngira ngo turagenda twa ntabwo namenye ngo twanyuze iyi nzira twarageye dutunguka mu kibikira tugeze mu kibikira twaraharaye kunumva abandi bahitse bakomeza inzira z'igi Burundi ariko twa ntabwo ariho twakomeje twaraye aho ngaho ni ukuvuga abatutsi bamwe bahise berekeza i Burundi yego ariko nabyo nabimenye nyuma nkuko nyine nyuma ubwo navuga ko ari ubuhamya wenda buri buze nyuma ariko iryo joro baterekarama twebwe twaraye aho ngaho ariko mama twa tukiri kumwe na nyagukuru n'abasaza banjye babiri n'abandi bavandimwe babiri kwa mama wacu ubwo twaraye aho hari undi mudamu mukecuru nyagukuru niba yaramubereye nyina wabo ntabwo mbyibuka neza bari bamuciye urutoki bari bamutemye urutoki afite akana k'agahinja mukecuru yangije avuga ati ntabwo twamusiga aha ngaha wenyine ubwo turaye aho ngaho burakeye ni ukuvuga ngo i Burundi amateka y'abanyakarama yo arazwi y'abatutsi bari bahungiye karama bishwe kuri 21 z'ukwezi kwa 4/1994 ni ukuvuga ngo mwebwe kuri iyo tariki bamaze kujya i Burundi mwaraye aho ngaho mwebwe twaraye aho ngaho ko umunsi bateye karama ubwo abandi bakomeje twe ntabwo twigeze dukomeza iryo joro n'undi twaraye karama icyo twimuye naho twaraye kurara mu ishuri twaraye mu babikira ariko nk'inzira twanyuzemo tuva mu kiriza tujya mu mabikira ntabwo navuga ngo twaciye ntabwo mpazi ubwo bukeye mu gitondo mu masaha atatu kuko ndumva izuba ryari ritangiye kuva nibwo twongeye kumva nanone amasasu bari baje kureba hari ngira ngo abasigayemo usibye ba bandi twagendaga dutaruka ku munsi wakeye ba barashe bamwe bagiye bagwa n'inka zagiye zifatwa n'amasasu ntabwo twasubiye inyuma ntabwo namenya ngo gusa mu kibuga harimo abantu benshi cyane imirambo harimo imirambo myinshi y'abantu bagiye barasirwaho ngaho kuko nabo batemaguye kuko ntabwo wari kubasha guhagarara ngo urebe ngo umuntu bimeze gutya ubwo bukeye turaye aho ngaho nko mu masaha atatu nanone bongeye kuhatera abandi baharaye n'ubundi tuvamo turasohoka nyine mu kibikira twamanutse ahantu hameze nko mu kabande hari mu bihuru usimbuka imiringote ntabwo navuga ngo hari inzira nzima twacaga gusa twabonye dutunguka mu gatobwe turagenda tugeze mu gatobwe twambuka gatobwe dufata umuhanda usa n'ugana i Butare ariko hejuru y'umuhanda hari interahamwe nyinshi cyane bafite amabuye bateraga amabuye ku buryo utabashaga no gutambuka hari abantu bagira ubwoba turakata dusubira inyuma turongera twambuka gatobwe nk'abagaruka karama twicara mu ishyamba ryari rihari hepfo yacu ndibuka hari hari urungano hari abantu nabo bari bihishemo ndibuka hari n'umusaza twari duturanye twa muneyi nabo bari bihishemo ari abantu benshi cyane dusubira inyuma mu ishyamba ariko yari amabura akindi kuko nta n'ubwo wavuga ngo hari ahantu ho kwihisha kuko rya ishyamba ry'imizo ntibari wenda uri hejuru ntabwo abona umuntu ariko hari ishyamba ritandukanye nyuma y'iminota mikeya nibwo twabonye ruguru yacu hamanutse interahamwe nyinshi cyane nazo n'amabuye n'imbwa nta kundi nyine batumanukanye mu kabande tugeze mu kabande twari benshi cyane no muri wa mugano naho bakuramo abandi abandi bari bihishemo ntabwo biba byoroshye kuvuga ubuhamya ku muntu warokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nubwo umuntu aba asanzwe ameze nk'uwakiriye ibyamubayeho ariko iyo yongeye gutanga ubuhamya asubira inyuma nta kidasanzwe rero umuntu wese wahuye n'ibibazo by'umwihariko kuri Jenoside
ntago yavuga inkuru yo muri genocide ngo ayirangize nkaho ari filime avuga na amateka ye n'ubuzima bwe niyo mpamvu Claudette ameze gutya ariko ubundi busanzwe aba ari umudamu mwiza uhora aseka ntiwamenya nyine ko hari igihe cyagira ngo agire emosiyo nk'izi ariko birumvikana nuko bakuramo abandi Claudette ego twari benshi cyane ubwo abo twari dusigaranye twari benshi ntazo umubare ariko abo twari dusigaranye navuga narinzi niba abandi nakubwiraga n'uwo musaza wari twasanze nawe ari muri uwo mugano twari duturanye twamuneye nta nubwo yavugaga yara ntabwo avugaga yarabegeyaga yaradedemangaga ego yaradedemangaga ngo twamanutse aho batujyanye mu kabande baratugotagota bari bafite intwaro nyinshi bafite amacumu bafite ubuhiri hari n'ukuntu bafataga insina ibirere by'insina ariko apa n'amakoma insina uko izamutse nako kubikata hari ukuntu babifataga bakabikoramo imbunda ibirere by'ingabo ego bakabikoramo ikintu kimeze nk'imbunda nyuma nabwo nibwo nabitekerejeho ku buryo ashobora guhagarara ukabona n'umusirikare ufite imbunda ngo badukoranyirije mu kabande batangira nyine gupanga uburyo kiba ari butwice nibwo nagize ubwoba cyane mu minsi yose nari maze nibwo nagize ubwoba cyane nagize ubwoba ndanarira noneho nari ndi kumwe na mukuru muri abantu twari turi kumwe mukuru wanjye wo kwa mama wacu yitwaga nde yitwa Vestine ubwo hari umukobwa wari uri mu kabande arimo atera intabire imigozi araza aramufata abwira izo nterahamwe ngo aramujyana ngo azajya amufasha imirimo yo mu rugo ubwo ni umukobwa w'umutukazi wateraga intabire ego ubwo yaramufashe mu kumufata ndangije ndavugana nanjye turajyana arangije arambwira ati wowe nta kintu wakora mu bintu natekereje nakora natekereje ukuntu najyaga njyana mperekeza mu marume kuragira inka nta kindi natekereje narambwiye ngo nanjye najya ndagira inka Imana leta arankuraho amaboko yaratujyananye turagenda kuko za nka naragenda ziragira zarananiraga ariko naragerageza ibishoboka ibijumba nkabikura mu gato bwa ubwo babandi twari turi kumwe ba mama abanyakuru bavandimwe banjye musaza Vestine bose nta n'umwe wasigaye aho barabishe yego bose babiciye aho abica nabi babishe ugihariwe na Vestine yego twari duhari ibikomere bya jenoside yakorewe abatutsi biragoye ko uwayirokotse yabikira ibyo bikomere ubu turi ku itariki icumi z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri ubu ariho aravuga inkuru yabaye mbere y'imyaka 26 ariko wagira ngo yabaye ejo cyangwa irihiraba ubwo rero ibikomere bya jenoside byo nuko bimera ntabwo byabyo ku mubiri byabyo ku mutima biragoye kubikira nuko babicamo hari ariko nyine ni kwa kundi ngo yamagara yashejwe nk'asamaye umukobwa mukamana yaratujyanye
tujyana iwabo ndumva Vestine ni wari mukuru nawe yari yahisemo yaragiye mujyana iwabo ugiye njyana kwa nyirakuru ariko ntabwo hari kure bari baturanye turagenda turahabaye ndumva nta n'icyumweru twahamaze ariko ya mirimo nyine twaragikoze ya mirimo yarayimfashije uko bishoboka pe ariko ntabwo ibyo yakoraga byose ntabwo yashoboraga kurara atamenye ngo ndahari inde utaramenyaga yuko udahari Vestine urumva Mukamana yamujyanye iwabo njyewe Mukamana nyine njyana kwa nyirakuru ariko baturanye ya mirimo nyine yaragiye arayimfasha nk'uko yabimujyaniye ngo azajya amufasha ariko ibyo yakora byose ntabwo yashobora kuryama atamenye ngo kwa nyirakuru Mukamana ndahari cyangwa se nta abisiri yuko tukiri kumwe cyangwa nkiri hafi ye nanjye amenye ko mpari ngo twabayeho ngaho za nka ndaziragira ibijumba ndabikura ndiba ko twajyaga dusubira no mu gatobwe kandi biciye ba bandi bose ariko nta kindi twari bukore ubwo hashize iminsi mike turaho ngaho wari burugumestre warunyenya nawe uretse gatoya ni ukuvuga ngo muri iyo minsi ijana ya jenoside mukiri hahandi mwajyaga musubira hamwe biciye ba bandi yego twajyaga dusubireyo mu gatobwe nk'uko nguko mwajyaga wenda gukura ibijumba mujyanye n'abana baho hari ahantu hamwe nakabande kamwe ntabwo wari kugenda utahabonye ubwo ahitwaga ngo ukimwari muri twari turi Kaburemera ni Kaburemera ni uzamuka kurya gatobwe ubwo aho ngaho Kaburemera naho twamaze iminsi mikeya uwari burugumestre wa Runyinya nawe ngo aravuga ngo icyitwa inzoka cyose bakimareho nta nzoka bashaka babona aho ngaho iyo bavugaga inzoka babaga bavuze iki n'umututsi babaga bavuze ubwo natwe nyine twari muri izo nzoka zahegwaga ndibuka umukecuru yaravuze ati mbese batazatwicira wenda mu maso yabo aratubwira ngo twigendere urumva Vestine nawe ari mukuru baraduhuje nk'uko batujyananye baratubwira nyine tugende ntabwo batubwiye ngo nimujye aha ariko baratubwiye ngo ntabwo bagifite navuga ububasha bwo kutugumana aho ngaho twaragiye Vestine yaravuze ati dusubire iwacu mu by'ukuri inzira ntabwo twari tuyizi ukuntu twaje nta wari uzi ngo ngiye njya hehe nzagaruka nyure hehe nzasubira inyuma nzahasubira ndi jyenyine twari turi kumwe navuga n'abari batuyoboye ariko icyo gihe twari dusigaye twenyine nawe nubwo navuga ngo ni mukuru wanjye yarandutaga ariko nawe ku myaka ye ntabwo abantu yarahaze nawe n'ubwa mbere yarahagiye ngo twarongeye twambuka gatobwe ndibuka nanone twaragiye twongera tujya kureba ahandi biciye ba mama na banyogokuru ariko tugeze mu gatobwe duhora n'akandi kana nyuma naje kumenya ngo nako mucyafurwe ukurebye kari mu kigero cyanjye nako kari kambaye kontoni tugeze mu gatobwe ako kana duhuye turazamukana tuzamuka Karama nta wari uzi ngo aranyura iyi nzira gusa twagendaga navuga ko ari nko gupima ikirere turagenda tugeze icyakora twageze Karama nta muntu n'umwe duhuye tugeze Karama tugenda mu mirambo ukajya ugenda wenda ugifite umwenda ureba ko hari umuntu wabonamo navuga ko ryari nkamuka simbizi kuko nta muntu n'umwe twari tuzi aho ngaho nta n'umuntu wahuraga nawe turagenda tugeze Karama nyine turare hari noneho nibwo njya ntekereza imirambo yari ihari hari huzuye kandi ubwo twarebyaba ku kibuga gusa imbere y'amashuri ruguru ku kibuga cy'umupira ntawigeze ahagera
kuko ni karaminsi twahamaze ntabwo hari bariyeri ahantu hari urwibutso ubu ngubu hari bariyeri ntabwo twari twarigeze tuharenga ariko abantu bari imirambo yari iri hariya ku kibuga imbere y'amashuri yari myinshi cyane n'imbere ya kiliziya ubwo ari mu kiliziya imbere nta wababara no mu mashuri ngo turaharenga tumanuka nk'aberekeza mu mukongoro sinari impazi nabwo nahamenye nyuma ko ariko hitwa mbere yo kuhagera twahuye n'umugabo niwe muntu wa mbere twari duhuye n'umugabo mwiriwe turikomereza ariko tugeze imbere tukibisikana asubira inyuma araduhagarika nubwo ati mwabana mwe muravaye murajya hehe uwo mukecuru nabagaho ikaburemara niba yitwa Perusi niba nibuka neza arangije umugabo aratubaza ati muravaye murajya hehe noneho Vestine nubwo bwaramwishe no kubera wenda abona turi abana wenda n'inzara ishobora kutwica tukavuga n'ibitashobora kuvugwa simbiza arangije ubwo aratubwira ati umuntu duhura ugira icyo abaza mu mwihorere gendajya nisubiriza arangije yaramubwiye ati tuvuye kaburemera nyogokuru yapfuye tugiye mu gikomero gutabaza wacu ni kwa Bwanakwere iryo zina nta warurizi ni ryamujemo gusa ko no mu gikomero ntabwo navuga ko twari tuhazi umugabo arangije avuga ati se ntabwo muri abatutsi Vestine aravuga ati oya arangije umugabo navuga ko ari Imana yamukoreyemo yandika agapapuro yaravuye hirya mu mukongoro asizeyo bariyeri yandika agapapuro ati abana ndabazi ntimugire icyo mubatwara agapapuro agahereza Vestine urumva niwe ari mukuru turagenda tugiye kugera mu mukongoro hino gato tubona ya bariyeri yaciyeho ubwoba buratwica dusubira inyuma hari abana bari gusoroma imegeri twunama nk'abari kubafasha ariko nta yandi maherezo tubafasha nk'iminota itarenze itatu Vestine nangira avuga ati ntacyo muze tugende turagenda tugeze nyine cya gitero tukigezeho ya bariyeri baraduhagarika baduhagaritse none urumva twari batatu baratugabana batangira gupanga uko bari butwice cyakora icyo gihe Imana yamvugiyemo ubwo ntabwo narize nk'Imana ashatse ko dutambuka ntagira ntabwo muri abatutsi turahakana ntabwo muri abatutsi turahakana sinzi umugabo umwe wabonye ka gapapuro Vestine yari afite arangije arakabaha bamaze kukamwaka baragasoma bamaze kugasoma arangije umugabo umwe aravuga ati aba bana tugeze icyo tuba twara badukoraho uwo mugabo akanyuma twarabonanye ariko twategereje ko ari nk'umuntu waba utinyitse simbizi Imana iradufasha yaba ari yari twitambukaho baratureka ariko turenze nk'intambwe 200 tunyura ku rugo usanga umugabo yari sinzi icyo yari arimo akora mu masaka arangije aravuga ngo dore b'abana baheruka kunyura hano na ba nyina ngo bane bo batutsi basigaye bivuze ngo iyo nzira mwari munyuzemo ni na yandi mwamanukanyemo muhungira ikarama ntabwo ariyo kuko twagendaga navuga ko ntugupima ikirere kuko tuza n'ubu ngo tuza tuva i Kigasari tuzi ikarama n'ubu inzira twanyuzemo ntabwo nayimenye nuko aravuga ngo dore b'abana Vestine aramwihakanira cyane aravuga ati ahubwo urarwaye abo ngabo mbese atangira kwigira nk'aho na nyina mufite kandi mu by'ukuri ntabwo yari azi aho ari arangije cyako nta kintu yakoze ahari yabonye ko Vestine yihagazeho twe ntitwari turi kuvuga nk'uko yabitubwiye turangije turakomeza tugira ahantu hameze nk'akabande dusanga abashumba bari baragiye inka ubwoba buranyica nsigaye mbona n'inkoni ubwoba bukanyica namubwira ati noneho ntabwo tuhatambuka nijoro aramubwira ati humura nta kintu wari budutware turagenda cyangwa turatambuka ntibanatuvugishije
turazamu wa mugabo aduha gapapuro yaratubwiye ngo tugira ahantu bita kwa karwana tugace urumva twamubeshye ahantu tugiye ntabwo tuhazi uwo muntu twamubwiye ntabwo tumuzi naho kwa karwana ntabwo tuhazi gusa twarikirije aka gapapuro rakajya turakajyana dutangiye guterera ahandi kwa karwana ahubwo twasanze umugabo yari arimo akura imyumba ati niba nibuka arangije nawe aradukwama aravuga ngo dore abana b'abatutsi baragarutse ngo nikimenyemenye ngo bwa papuro bwabo baracyabugendana ngo papuro abatutsi bagendana ubwo gihe ntabwo nzi ubwo ari bwo Vestine aratekereza tubanza ngira ngo niba aratekereje tubanza kukuhakarwana twahageze simbizi kagaba papuro niba aragaciye niba aragahekenye ntabwo mbizi gusa ntabwo nongiye kumubona gafite wa mugabo nabonye asa nkatangiye kutuvugiriza induru Imana ikingo kuboko turatambuka mukuza aravuga ngo rekambareka ngo haruguru ntabwo muri buharenge turazamuka gato tukimurenga tubona intera hamwe ruguru mu ishyamba n'imbwa nyinshi ndavuga none uhara ntabwo turi buharenge kubw'amahirwe barakomeza nk'abagane buryo twe tuzamuka natwe dukata mu muringoti dusa n'abagane bumoso batababonye ntabwo batubonye uko ibatubonye ntabwo twari kubakira ngo twari tukiri batatu ariko rwari urugendo rurerure navuga ko amasaha twakoresheje simbizi ese wagerageza ukamenya niba hari mu kwa kane cyangwa mu kwa gatanu haba hari hakiri mu kwa kane wenda kurangira ubwo twaragiye kwa karwana twari twahageze nabimenye nyuma ko ari kwa karwana nkuko ntabwo navuga ngo mbere nari mpaza karwana ni umusozi cyane umuntu wari utuye abamwitirira umusozi ni ahantu bita kuwa karwana ubwo twarazamutse dutungukira ku rugo ndibuka twasanze umudamu yicaye ku irembo sinibuka izina rye ariko umugabo witwa Jean Pierre dusanga yicaye ku irembo yararwaye na malaria icyo gihe ari kwiruka ni hene ariko zamunaniye zabiciye turangije turazimufasha arazizirika arangije yaratubajije ati mw'abana mwe ntabwo nkora abatutsi turaceceka peste na toya ntabwo nkora abatutsi turaceceka ariko inzara yari yatwishe twanonye mbese kandi icyo ni kimwe mu byarangaga abatutsi icyo gihe se cyane nawe urabyumva niba umaze naho umaze iminsi wenda utarya uko bikwiye n'urugendo byonyine n'uko umuntu asa ntabwo wakaraba uko bikwiye umwenda wambaye wonyine wabaga ari umwe isura yonyine yarakugaragazaga n'uko umeze ubwo arangije yaratubwiye ati mwambwiye niba muri abatutsi nkabitwarira kwa kunanirwa na bya bindi byose njye n'uwo mwana twavugiye rimwe tutubwa dutwara twese arangije Vestine ubona asa nk'ababaye ariko nta kindi yari gukora wa mudamu nyine yatwicaje aho ngaho aravuga ati buretse turareba uko tubigenza twicara aho ngaho yadusoromeye intoryi turarya amaze kuzirika za hene adusoromeye intoryi turahekenya twicara aho ngaho umugabo we ngo yari yagiye mu kongo ruhande twatambutse wagiye gusarura ikawa ntangije araza adusanga mu rugo twicaye ku irembo umugore amubwira uko twageze aho ngaho arangije urumva aho badufataga hose niba badufashe ubwo nyine Vestine niba bafataga nk'ari mukuru bo bahise bamutwara agwa aho ngaho kwa Jean Pierre njye banjyana kwa gakoko ni se wa Jean Pierre wa mwana twari kumwe amusubiza mu mukongoro kwa mushiki we nibuka mu mukongoro ukuntu twatambutse twatambukijwe na kagapapuro batwandikiye nta cyizere ko yigeze naharenga hari ubwo ntabwo twamenye irengero rye kuva icyo gihe ubwo twabaye aho ngaho noneho ahantu twari turi niba bahita mu matwenza niba ntabwo nibuka izina ryaho ariko mu kuhaba nibuka ko warahagarara ukareba ahantu bita gatumbazi nko munsi yawe kandi naho hari abantu b'imiryango hari umutante wo muri famiye witwa Jeannette
ntekereza ko ari n'abamuzi yajyaga za mu rugo ndanjye hari n'igihe najyaga njyayo agenda twajyaga tujyana n'umwe wacu kubasura noneho nkumva n'abantu baravuga yuko ariho noneho iby'ubwana najya n'abandi nk'ugutashya ya mibereho mibi no kumva nta wundi papa sinkimubona sobukuru sinkimubona abandi bose sinkibabona nkavuga ngo wanyereka inzira ijya igatumbaza nkigerayo numvaga ningenda ndi bubasangeyo numvaga wenda na sobukuru yarasubiyeyo ntabwo numvaga yuko nta nzihari nta kigihari numvaga mbese ndi buhasange uko nari mpazi kandi mu by'ukuri nabo bigatumbaza bose bari barahunze baranahashimye noneho abana twajyanye gutashya tugeze mu rugo barabivuga umukobwa wose nibuka izina rye aravuga ati maze bazayikwere kugenda ugeyo ndabyihorera tuhamara iminsi nyine gutyo muri ubwo buzima umunsi umwe baza kuduhiga hari ukuntu bajyaga bagira niba bararanganaga simbizi bakajya no mu ngo z'abantu guhigayo umunsi umwe rero bakajya bagenda mu ngo baraza barahansanga ariko kwa kundi Vestine aho yabagari yageraga gegezaga uburyo ki bwose amenya yuko mpari aho ndi nyine mpari ubwo ngubwo ubwa mbere baraje basaba imbabazi wababwiye ngo iki ntabwo arigenda basabye imbabazi aho hantu twabaga nyine basabye imbabazi nko kwanga ko babatwicira mu maso barangije baragenda bukene ntaho baza ari simusiga bazana n'undi mukobwa yitwa Vestine nawe sinzi igihuru bari bamukuyemo baraza badushyira ku irembo kwa gakoko hari imbuga hari n'ikintu kimeze nk'urutare abazi mu birogwe ni hafi yaho hari ibintu by'amatare bandikaje imihoro n'umunyu na Vestine nawe bari bamuzamuye kuko Jean Pierre hari hepfo usa n'umanuka ugana kwa Karwana nyine baramuzamura batwicaza aho ngaho nibwo nongeye kurira amarira menshi ntekereje ukuntu batumye abandi ndavuga nti nanjye ahanga ntabwo turi batambuke nkumva hari nk'icyanya batankubise umuhoro twicara aho ngaho baryaza imihoro tureba n'ababandi bose mbese baza igitero kinini sinzi umugabo umwe wavuyemo niba ari mukuru wa Jean Pierre muri abo bicanyi oya mu baturanyi baho ngaho ndumva ariko b'abahutu yego nta mugabo w'umututsi wari uri aho ngaho mukuru wa Jean Pierre niwe wavuze ati mureke mwe kuba twicara mu maso ntabwo muzongera kubasanga aha ngaha baratwihorera manikingo kuko baratwihorera ariko mbere gato Jean Pierre aravuga ati umwana aravuga ngo Vestine bamubabarira mureke abanze agende azane ikanzu ye ngo yari yasize mu rugo umva baramureka aragenda baranavuga ngo buriya ari bugenda agiye umva yambereye intwari ntabwo yagiye ngo ararongotane nibura azagenda guhandi yatekereje ko nsize inyuma yarongeye aragaruka asanga twicaye hagati ya mihoro yaragiye kanza arayizana aragaruka baranamutuka cyane ngo uyu we yaranihaza ngo n'ikigoryi yaragarutse nibwo wa mugabo yasabye imbabazi ngo be kuba twicara mu maso baragenda imvura ihita itangira kugwa iragwa nyinshi itangiye kugabanuka yabaye nkitaho gato baraduherekeza oya imvura yaraguye se babicanye bagumye bahagaza oya baraturetse tuguma twicayeho igihe twari twicayeho baraturetse baragenda ariko bagenda bumvikanye yuko nibagaruka batazongera kudusanga aho ngaho nyine ubwo niba bari butwice niba bari bushaka badushyira simbizi ubwo nyine babicanye baragenda ariko ntabwo bari bari kure ubwo twaragiye dusubira mu rugo ariko Vestine ntabwo yongeye kumanuka twagumye kwa gakoko tuhamaze umwanya imvura itangira kujojoba ujya baratubwiye ngo nitugende batongera kudusangaho turagenda baraduherekeza tugeze nko mu ntambwe nka 200 turenze kwa gakoko kuzamuka imvura itangira kujojoba
tangiye kujojoba tukaje tubona duze tubona cyagitero gisa n'ikiri hirya iburyo bwacu noneho bakibonye basubira inyuma baratureka baturetse niba bari batugabye ntabwo mbizi baturetse cyagitero baba batubonye batubonye twirukira mu masaka ngo twazusige turi babiri wa wundi wundi ntago tuzahano yagiye ngo nasangaranye na Vestine ngo twirukira mu masaka twirukiye mu masaka nabo bageze nk'abatwirukaho ariko Imana itaradukuramo uko twakase nk'abajya mu birogwe bo basangara bashaka mu masaka guko bayahirikaga twumva turagenda tujya mu birogwe ariko atari mu birogwe hirya mu nshinge hejuru y'akabande turagenda twicaramo icyo gihe imvura iragwa nyinshi cyane koko ntekereza ko ariyo bashobora kuba barayitinye hari gatuma bagenda batakomeza gushakisha turagenda tubaye muri ayo mashinge nijoro inzara itwishe turamanuka hasi mu kabande turagenda duca intoryi ndibuka ishu twayiriraga ku giti twamazemo iminsi itatu ishuku ntabwo navuga ngo wari kuyica ngo uyizamukane ishu wayiriraga aho ngaho ubundi tugasoroma intoryi uzahekenyeje ku manywa tugenda muri gishwati mu birogo twamazemo iminsi itatu umunsi umwe Vestine arambwira ati ariko bamwe bacu ko bajyaga bajya wa wundi finansiye nakubwira ajyaga ajya ikibeho cyane ko bajyaga bavuga ngo bagiye kuri karuvari yo gusenga twebwe bagenda akabari nibura akabari yo tujya gupfirayo ntabwo nese ko tutahaza kandi tuzamuka turagerayo ariko bitwanga mu nda turabyihorera bukeye tubona mbese nta bundi buzima hanyuma aravuga ati rero tugende duhure n'abantu batwica cyangwa badukize nta handi igihe tukizamuka hari akayira nyine karimo hagati mu birogwe hatambuka umudamu n'umukobwa umudamu ari yambaye ishati y'igitenge ibirogwa batabizi ni ibintu by'ibibuye binini cyane ni imisozi biba bimeze nk'urutare ubwo arangije anambwira ngo nimbasuhuze nari umwana ucyambwiraga naragikoraga ndabasuhuza ntibumva abonye batumvise ariko arangije abonye ishati aravuga ati waya tubyihorere ni umugabo ubwo yumvaga ko ari butwice nyine ndangije ndabyihorera begeye imbere gato aravuga ati tubakurikire dore ari kumwe n'umukobwa abo bantu bari bababonye namwe oya ntabwo bari batubonye ko basaga n'abadutambutse ariko naravuze ntibumva ubwo turangije tubonye wa wundi ari umudamu turabakurikira nyine navuga mwiriwe nyine ku bw'amahirwe barumva uwo mudamu yitwa Glorioze uwo mukobwa bari bari kumwe ni muramukazi we baracyariho Glorioze niyo njye mbona Vestine ntabwo ndabasha kumenya amakuru ye neza ubwo Glorioze nyine yarahagaze nyine aradusuhuza yarebye ako kana akaba ari igitaka mwiruka inyuma aravuga ati sinzi wenda uko yatekereje ndangije nta n'ikintu Vestine uwo muramukazi nayo yitwaga Vestine sinzi ubwo ko turi batandukanye ndangije nta kintu namubwiye nta bantu ushaka ngo twitwarire atese ndabajyana hehe nubwo nabajyana ahantu turi bunyure hari urugo habamo abasore babicanye ntabwo nshobora kubatambukana Vestine mukorangira aramubwira ati ntacyo nibashaka batwice ariko tuvuye muri iri shyamba ndamate nimuze tugende aratujyana tugiye kugera kuri rwa rugo Imana ko umva dutinye imvura ariko imvura yagiye ikora ikintu gikomeye tugiye kugera hahandi imvura yaramanutse nyinshi koko noneho wa mudamu aratubwira ati yabonye tugiye kuhagera kugira ngo batabona turi kumwe mwebwe runa rwo mu rugereho muhanyure mwihuta turasanga mwatambutse nimumara kuhatambuka muturindire tugenda twihuta turaharenga tuharenze nyine turagenda turahagarara urumva ntabwo twari tuzi aho bagiye tuharenze nyine turabategereza ariko babandi kubera ya mvura twasanze bibereye nko mu nzu nta n'umwe wari uri hanze turagenda tugerana mu rugo Glorioze yarantwaye ni ubwa mbere bari aho wumva twanyuze hose
nubwa mbere abantu bari badufashe badufasha akaba ari giye watwara ko ubundi bese nawe tagwa ko barebaga bakabona wenda hari ikintu nshobora kubafasha ngo naragiye Gloria zarantwara anjyaniwe kwa Viateur umugabo we niko yitwa Vestine nawe muramukazi we aramutwara amujyana wabo ngo turagiye turahabaye numva hari ko ibintu bisa noneho nibyarangiye ariko nsimbure gukubita agatima kuri situation nabonye mu gatubwe n'umuntu nta kugira ngo mvuge ngo yashushura kumva mu biragoye ngo twaragiye turahabaye ariko tukaba n'umuntu dusa nabihisha ubwo ntekereza no kuhari nko mu kwa gatanu gutyo muri uko kuhaba nijoro umunsi umwe numvise abantu baza baravuga ngo babwira icyo gihe umugabo yaragiye ku irondo babwira umugore ngo nabaho umwana uri aho ngaho twagira ngo umwana yitwa Maposi ati ese Maposi ndamubaha mujyane he muri iri joro ati ho yaduhewe umwana uri aho ati nta mwana uhari umugabo aratubwiye aduha umwana uri aho umugore arabwira ati ariko ntabwo yigeze akingura mugende mubwire aza mubahe arangije babona yatsimbaraye baragenda bagende icyo gihe yahise anshyira mu ntonga ubwo ibyo narabyumvaga ntabwo nongeye gusinzira ubwo bakomeza baza gushakisha gutyo Vestine bukeye icyo gihe naho barahagiye kuko yaje tukira aho ngaho yakuvanya aho umugabo yari asanzwe azi ko uri agushyira mu ntonga mbanje kundeba ndyamye nari ndyamye nyine bisanzwe ariko ntekereza ko ari nk'ubwoba yagize hari ko bashobora kugenda no kukubita urugi ntabwo mbizi ntabwo nzi uko yabitekereje ntabwo nzi icyo yabikoreye bukeye Vestine aza kundeba ambwira ko nawe aho yari ari bahageze aza kureba nyine yuko mpari njye nta kintu nabaye ubwo bwarakeye bukeye bwaho ba bantu bazaga kuduhega babaha inka nyine aho hantu twabaga babahaye inka nyine bicaho nk'iminsi mikeya nanone baragaruka babaha iyindi niba hari barateranye bakavuga ati izi nka ntabwo twazazibona baravuga bati bafata umwanzuro wo kuduhungisha kwa kuri nabonaga na najyaga ntararanaga ntabona Vestine tutabonanye rano twahise dutatana kuko bari baramutwaye bamujyana mu ruramba njyewe banjyana iwabo Glorioza ikizi cy'amaraba ubwo urumva noneho nasigaye numva ndi jyenyine ikizi naragenda haba noneho habaye iminsi mikeya baramvumbura nyiri inyagatwa Glorioza yarambwiraga ngo uzajya mbaza iwacu nzajya mvuga ko ari marene wanjye cyangwa umubyeyi wanjye batisime ubwo aho ngaho bagushyiraga mu ntonga hari Nyagatwa yego nari ndi Nyagatwa kwande kwa Viateur umuhungu wa Gabiro ubwo Glorioza akambwira ati umuntu uzajya kubaza iwanyu uzajya umubwira yuko ndi umubyeyi nyine nakubyaye muri batisime ndikiriza nkajya mbikora gutyo ariko hagati aho nkigera mu rugo Viateur yambajije mu rugo mubwira papa mubwira nyine wacu numva nyine arambwira ngo na papa ngo bajyaga baragirana mu bisi wenda nubwo batari begeranye ariko kwa kuntu bajyaga baragirana na kera yavuze ngo aramuzi ngo njye nahungiye nyine bamungishije ikizi w'abaguru yose aho avuka Vestine ntabwo nongeye kumenya ibyo bamujyanye mu ruramba ubwo nawe yahise afata iyindi nzira ye nanjye mfata iyanjye ndagenda nageze ikizi cya maraba nawe ntabwo nari mpazi nubwo ubu ngubu navuga ko ariho mu rugo ariko nibwo bwa mbere nari mpagiye mpageze naho namaze iminsi mikeya barabimenya ko ntari uwaho Glorioza icyo gihe yari yaje gushyingura musaza we ngira amubwira ati uyu mwana ahangaha ntabwo yahaguma ngo hamare kabiri arongera aramfata aranjyana ansubizayo ansubiza i Nyagatwa
ngo Vestine sinongiye kumubona ntabwo nza makuru ye ariko bakajya bambwira ngo azaza kuko nahoraga mubaza akajya bambwira ngo azaza ngo nyine noneho ngumye aho ngaho ntabwo nongiye kubona abantu baza guhiga nyuma yuko nyine magarutse kuko nige bajyaga bahura nkabaherekeza ariko wenda singende ngo ngomane nazo ariko nkabaherekeza nkongera nkagaruka mbayeho ngaho noneho ntekereza ko Jenoside yari irimo irangira noneho nagiye kumva numva nanone bya bintu numvise amasasu aravuze yavugiraga Karama ntabwo yari aho hafi ariko ntabwo ari kure ku buryo isasu rishobora kuvuga nturyumve ugereranyije nk'umukwe kwezi sese nk'umukwa gatandatu nk'umukwa gatandatu ndatekereza ariko ntabwo navuga ngo narenze kukora ngo amatariki ngo ubu nisa oya ntabyo nitagaho ubwo ngubwo mbayeho ya masasu uko nakayumvise ariko mbere gato hari abantu baje kumwe twagiye igihiriri tugikigasare nabonye ikindi gihiriri cy'abantu benshi ariko bo baje n'amatungo n'ibyabo bikoreye mbese nk'abantu bahunze uko umuntu ahunze amezi bose baza kwagabira no kwa viateri baruzura b'abahutu b'abatutsi bo icyo gihe ntabwo nari nzara bake ariko mu by'ukuri bari abahutu barimo abahunga baraza nabo bamara iminsi aho ngaho noneho muri uko kwamara iminsi nyuma gato nibwo numvise aya masasu ku mutima noneho ndapfuye na Vestine ntahari nta wundi muntu nzi none ndi bujyane n'andi ubwo waburanyica ntegera Gloriaza n'amazi Vestine ari hehe ko mumbeshya ngo azaza bakajya bambeshya ejo by'abantu urabizi bakajya bambeshya ejo azaza umunsi umwe nibwo bavuze ngo none ntekereza nibwo inkotanyi zari zafashe Karamahari baravuga ngo bagende nabwo ntabwo navuga ngo nari nzi aho bagiye dufata inzira tururira umusozi kuri umusozi turagenda tugeze ahantu hejuru Vietnam nibwo bavuze ati ariko ubundi ndimo ndajya hehe abwira umugore ati dusubire mu rugo nibatwica bazatwara umwana wabo ntabwo nari nzi ari bande nta nubwo nari mfite ubwenge bwo kubitindaho ngo ndavuga ngo n'uwo mwana bari butware ntabwo nari nzi ari uwe ariko nyuma nashuje ubwenge nyuma mpita nsanga ni njye bashobora kuba baravugaga ngo twaragarutse tuza mu rugo ariko abandi barakomeje za mpunzi zindi z'abahutu zarakomeje ego izo zarakomeje zirajyana ntabwo nzi ngo zangarukiye hehe nta makuru yabona ngiye kumenya ngo twagarutse mu rugo hanyuma y'iminsi nta minsi myinshi yashize haza umugabo ugereranyije ni nk'iminsi ingahe yashize reka nkubwire ntabwo namenya ko byestima ari itatu cyangwa ine gusa icyumweru ntabwo kigeraho umugabo bita Gasana yaraje bari batuye ikigasare nabo ni musaza Gasana ni nyakorome navuga ko ari marume kuko ni musaza wa mama kwa nyina wabo navuga ko ari marume noneho yajyaga nsanga kwa sogokuru urumva nari muzi simbizi hari ukuntu ubwenge bw'abana hari bushobora kuba bwibuka we yaraje ndamumenya noneho nagiraga marume noneho direkita witwa Andre yarankundaga cyane ubwo Gasana yazanye n'umuhungu bita Masudi amubereye se wabo naramurebaga nkabona ni Andre ariko Andre we bari baramwishe iwe yari yaragiye isimbiwe nanubwo twakomeje guhungana twaherukanaga ikigasare ariko naramurebaga nkabona niwe none ndangije ntabwo nabavugishije ahubwo nararize ndarira njya mu gikari ndarira Viatera yaberwa ibyo mbaye Gloriaza yaberwa ibyo mbaye none Viatera baza Gasana ese uriya mwana uramuzi Gasana toya ntabwo umuzi Gasana yari umusivire yari umusirikare umusivire ni umusaza atuye Karama ka Nyanza i Huye cyangwa aho bita mu Gahenerezo ntabwo ari umusirikare ni kwa kundi bari barahungutse bari mu Matyazo bagihunguka bakiva Burundi hari ukuntu bagendaga yaraje kwa kundi bagendaga gusubira ku matongo
bivuze yuko Gasana yaje inkotanyi zafashe igihugu ntiwabimenya nabyo namenye nabyo namenye icyo aho ntekereza ko wenda navuga nakabaye narabimenye ariko simenye ko ari byo ni cyageze zampunzi zagendaga ariko ntabwo nari nzi ikizijyanye naho zigiye nta nubwo nari nzi ko ari impunzi ubwo Gasana yaravuze ngo ntabwo nzi ndavuga nti noneho nuwo nari mbonye nzi aranyihakanye ndarira nanga guhura noneho gurureza nsanga mu gikari arambasuriye mugabo aramuzi kuvuga birananira byatera noneho byatera Gasana amaze suriye umwana nuwo hehe aramubwira amubwira Gasana ati atese kuri turi kumwe mu maryazo na nyina wabo na se wabo hari data wacu nawe wari warasigaye mba ndetaye mu gutwi soko kuribuka ko ari nkawe wari papa nari mfite twarabanye kuva n'uruhinja ndavuga nti noneho ntabwo wansigura umva Vestine ntabwo nari nkimubona navuga ko nari nari nsigaye ndi nyakamwe ndavuga noneho ntabwo wansiga aravuga ati oya rero ntabwo turi bujyana uyu munsi ndamubwira oya ndasigara ngira gute ndajya kureba sogokuru ndajya kureba muzehe ntabwo munsiga barangije nyine iby'abana baranyinginga nyine bihenda abana byose barambwira ngo barabanza bagende kuzana Vestine navuga muhora mumbeshya ko ejo azaza murambeshya nyine baranyinginga iby'abana ndabemerera nyine baragenda cyo giye babwira mama wacu arangije avuga ati umwana mwambonye nkungu urumva muzasubira mukamusanga niko yatubwira ngo tukigerayo ati iyo muza no mwabonye undi mukazasubirayo hanyuma y'iminsi itatu baragarutse na Vestine baramuzanye bwake Vestine bajya kumuzana mu ruramba baramuzana ariko yari yarabaye nabi nyine nawe afite urugendo rwe ngo nyine baramuzanye arazasanga ndacyaraho ngaho nyine giye naragarutse hanyuma y'iminsi itatu baza ko nyine baragaruka Gasana aragaruka namuzanye na nyine na sogokuru na mukuru wa Vestine nyine baza kudufata duteranira kwa Gabiro Gabiro ni Saviateri duteranirayo muzehe bamuhereza impamba na Gasana barangije nyine ubwo dufata inzira ijya mu Maryazo narwo rwari urugendo ndibuka ko nageze mu Maryazo ntoki zabyimbye intoki zari zabyimbye niba navuga ari ukubera kumanura amaboko intoki nk'amaraso hari sinzi ukuntu amaraso yari yashyushye niba ariko nabyita ibirenge se byo byari bizima ibirenge byari bizima kuko byagezaga Gasana kamega byagezaga Gasana kamega na muzehe ntabwo mbese nari nongeye guteta ubwo turaza tugera mu Maryazo nsanga nyine mama wacu arahari muzehe ubwo nyine twajyanye ubwo numvaga na papa nzamubona nta nubwo numvaga ko bacu basenye igihe tuba mu Maryazo turahabaye noneho rimwe nibwo nabajije muzehe se mama urumva bari baramwishe mbireba na nyogokuru bari baramwishe mbireba n'abasaza banjye wari ubizi neza ko bapfuye bo ntabwo hari ukibatekereza yego nari mbizi neza ko bapfuye ko nyine nabirebaga ariko papa numvaga nzamubona batanze numvaga nzababona mbese ubwo batishe ndeba numvaga nzamubona ngiye nsanga nyine hari muzehe na mama wacu muzehe nyine twongera kubana gutyo bakajya banshuka gutyo izina kuvuga izina mama ryahise risibangana mu mutwe ntabwo nongeye kuvuga izina mama mu kanwa kuko na mama wacu yarambwiraga ati jya uvuga mama umva niwe ngiye kumenyigisha kugeza n'isaha mwita mama ariko byavuye kure kuko najya muhamagara mu izina nuko mvuga mama runaka ntabwo nigeraga mvuga mama runaka namuhamagara mu izina nkuko nakuvuga mu izina ryari ryarasibanganye mu mutwe ngo tubayeho ngaho nyine ubuzima bwari bugoye nabwo tubamo mama wacu nyine agerageza kuturera nawe yari yarapfakaye yanderana n'abandi uko bishoboka urumva nyogokuru n'abari baramwishe na sogokuru urumva twakomeje kubana
turarabana nyine muri ubwo buzima bugoye twese tuzi bwagiye butandukanye ariko inzira nyinshi twagiye tunyura zisa n'izenda guhura rimwe na rimwe nyine bikagorana kubyakira ariko nyine umuntu akagerageza kubibamo nabyo ntabwo umuntu wenda yabijyamo detaye ariko nabayeho Imana ikomeza kundinda nubwo warokotse wewe nyine muri ba bana batatu bimeze bite yego nkuko nabibabwiye tugeze mu gatobwe mama twari kumwe basaza banjye babiri umurikira n'uwo mama yarahetse bose babiciye aho ngaho bari muri ba bandi bishe ureba yego w'imfura we yari yarapfuye mbere Jenoside we yapfuye ari muto nta nubwo nabashije kumumenya kuko namenye ubwenge yaritabye Imana nubwo ya Jenoside yabaye turi abana batatu ni weho wari bucura oya ubwo yari jyewe na musaza navuga ko ari jye nari mukuru njye nari mukuru na musaza wanjye nkurikira n'umuto ya mama yari ahetse bo babicireni aho ngaho ni ukuvuga umuntu mu rugo umuryango umuntu ntazi ngo yishwe gute ni papa ubwo nyine twabaye aho ngaho Imana ikomeza igenda turinda tubaye aho ngaho mama wacu aratureze na sogokuru dukomeza kubana akomeza kumbera papa mu mwanya atarahari ndiga bigoranye ariko Imana ikomeza kugenda idufasha niga primaire ndayirangiza niga secondaire ndayirangiza na kaminuza ubuzima bwawe bayo nyuma ya Jenoside bwo nabwo ni burebure benshi busa n'ubuhuye kaminuza wize kaminuza nayize Butare ubu ngubu nyuma yo kwirangiza oya kaminuza wayize ni wize mu yihe kaminuza nize muri kaminuza nkuru y'u Rwanda cyari kibaho cyari gihari ubu ni kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ariko wowe warangije watangiye unarangiza icyitwa kaminuza nkuru y'u Rwanda oya natangiye ari kaminuza nkuru y'u Rwanda ariko nayisoje ari kaminuza y'u Rwanda ishami rya Huye ubu ngubu ndubatse mfite umugabo dufitanye umwana umwe w'umukobwa ubuzima burakomeje nubwo wenda ntabwo dushobora kubyibagirwa kuko n'ingaruka zigenda zigaragara ntabwo zishobora gushiraho ariko nyine umuntu agerageza kubyakira kugira ngo ubuzima bukomeze n'abadukomoka babone yuko turi bazima nabo batazagira imibereho mibi nk'iyo dushobora kuba twaragize nawe abone uwitama kandi umwitayeho niba ajya ntafite wenda nita mama we azamubone niba kugerageza wenda ko mu mbaraga nk'iyo umuntu afite kugerageza ko ugukomotse washobora kubona icyo wowe ukoresheje imbaraga nubwo bya bindi byose bitavaho Claudette urakoze sinzi niba hari abantu wenda bo gushimira muri urwo rugendo wanyuzemo hari icyo wavuga kuri abo bantu murakoze gushima ni ukuri ntawe uri umuntu ashima ngira ngo nshime umuntu bita Vestine Mukeshimana cyane kugeza n'iyo saha bavuga ngo Rorimodo navuga ko ari Rorimodo wanjye mbere intwari abumvise ahantu hose twanyuze ntekereza ko mumvise ko twari turi kumwe ahantu twatandukanye ni hamwe kandi nawe nta ruhare yabigizemo wenda twibutse abantu yuko wari uri kumwe n'aba Vestine babiri uwo mututsikazi mwahunganye n'uwo muhutukazi mwahuriye hahandi Vestine mukuru wanjye wo kwa mama wacu ahantu hose nubwo yashoboraga kuba ari bugwe mu manga cyangwa yashoboraga kuyigwamo ariko atantaye genyine nubwo ashobora kubona uko ashobora guhunga bya bitero byose twashobora guhura nabyo ntabwo yigeze yirengagiza ko mpari umva Imana imuha umugisha kugeza n'iyi saha ntabwo yigeze antererana
yambaye hafi bishoboka ubu se Vestine babaye hote no yaraho arubatse no mama w'abana batatu n'umugabo twarakoze nta ntabwo navuga ngo ari cyozo gihambaye umuntu afite nubwo bya bindi bidashira dushimira FPR inkotanyi yaciye murongo yuko genocide itazongera kubaho by'umwihariko mu Rwanda nuko ntanze nari ngikomeza ubwo nuko nahereye kubona nabonaga uri proche yanjye nabonaga hafi cyane inkotanyi nazo nubwo ntahise nzibonesha amaso ariko mu by'ukuri hari icyo zakoze gikomeye kuko iyo zitaza kuza nubwo wenda nari gungana na ba bantu tukagenda sinzi iyo twari kugarukira ariko nabo bakene nabashije gusigarana ntabwo nari kongera kubabona mu by'ukuri mba bakoze igikorwa gikomeye hari ibintu umuntu adashobora kubona uko asobanura Imana yabakoreyemo pe Imana yabakoreyemo kandi n'ubu ngubu biracyabakoreramo imbaraga bafite Imana igize bakomereza ntizigasubira inyuma ikindi nshima undi muntu nshima ndashima mama wacu cyane ntabwo yigeze amfata bitandukanye n'abana be ntabwo yigeze amfata bitandukanye n'abana be ntabwo yigeze abagaburira ngo anyime ntabwo yigeze abambika ngo anyime ntacyo yigeze nkinga mu byo yari afite nubwo nshobora gutekereza wenda ngo nabuze uyu uke birababaje pe birababaje ariko yakoze igikorwa cy'ubutwari kandi kugeza n'isaha mu mbaraga nkeya afite mu bushobozi bukeya afite ntabwo yigeze yibagirwa yuko ntabwo yigeze ayoberwa avuga ngo yirengageza ngo nanjye ntago ndi umwana we yamfashe uko yafashe abana be nawe Imana imumpera umugisha ubundi ndashima Imana cyane urwo rugendo narugiyemo rubabaje abavandimwe babica ndeba abantu benshi babica ndeba usubiza n'inyuma ugasanga birabaje ukibaza n'impamvu yabyo kugenda ngo ntabwo ndabikurura ngo numve ntabwo ujya ubwenge bwanjye numva bubushyikira ndashima Imana cyane urwo rugendo rwose narunyuzemo Imana ntankojeje n'urutoki nta nkubise nta gikomere cy'umubiri mfite pe Imana ishimwe ko bose yabakinze nkatambuka ahoze nkatambuka nubwo wenda rwa rugendo rukomeye ari nkatambuka ntawe n'undi urwara ubundi urugendo ndumva rukomeje tugakomeza nyine kubibuka ntabwo bishobora kuvaho mbira natubabaza kundi baza niba ko mfite umwana ejo ubundi najya ku ishuri akajya yumva umwana araza avuga basigaye bita batata akambaza ati tate ntabwo mbizi ukuntu nzamubwira nambaza onkele ntabwo nzi ukuntu nzamubwira tuzamwereka iki kiganiro nziyeranje urakoze Claude ikiganiro ushobora kukimwereka ariko bitewe n'ikigero arimo ntabashe no kubikurura biragoye uzamwereka ikiganiro ariko ntabwo nawe ubwenge bwe ntizibizabikurura nk'uko nanjye ubwenge bwanjye butabikurura n'ubu ntabwo nyumva impamvu ntabwo njye nkurira impamvu yabyo ngo nyumve oya hari imfashanyigisho nyinshi zivuga kuri jenoside yakorewe abatutsi bariho bategura leta iriho irazitegura n'abana batoya rero bizabageraho murakoze nawe Claudin